Abantu turi kumwe ubu ni saa 8 z'amanywa, ubukwe bwabaye ejo. Bwabaye ejo, burangira saa 3 za nimugoroba. None ubu ngubu dore amasaha yageze, aracyaruka. Juni, urabizi ko naguhamagaye mu ijoro hagati, dore ibyankomeranye. Reba noneho ahageze, ari kuruka amaraso, ibintu byose byamushize mu nda. Hanyuma? Kubera iki utamujyanye kwa muganga? Aya we, byananiranye ukuntu ameze, wamugeza kwa muganga no kugenda byamunaniye. Nizere ko meze fresh. Amakuru yanyu, mumeze mute? Abantu muri mu Rwanda cyangwa se muri hanze y'u Rwanda ariko mwumva ururimi dukoresha hano kuri 5 Guys TV, mwese reka ntangire mbasuhuza. Je nitwa Junior, umusore wanyu utagira imigozi imuhambira. Ikindi, twamaze kumenya ko kuba k'umushwi atari impuhwe z'agaca. Uyu munsi rero nta bintu byinshi ndi buvuge, uretse ko uyu mugabo siyo wa mugabo wenda banza ngusuhuze mbere ya byose. Uraho, uraho. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Amaze iminsi ihereye? Narabuze imisozi, ibibaya, hanze muri make. Urakikiye ariko hariya ku ruhande. Ibyo ni ibiki? Ndakikiye. Ibyo ni ibiki nyine? Iyi ni indwara. Ni intwaro? Wowe ni ukuvuga ngo ni indwaro, ariko ubwo ni intwaro. Ni intwaro. Abantu benshi, reka nsuhuze abantu benshi mwagiye mumbaza kuri uyu mugabo. Ni iminsi myinshi tumaranye. Uyu munsi ngiye kumuha mission ntamuteguje. Ngiye kumuha mission ntamuteguje, mujyanye ahantu mfite amakuru ko byakomeye. Tujye kureba gahunda z'uyu mugabo. Abantu mugira impungenge, nkujyanye ahantu ntaguteguje. Abantu banyitabaje bati uze umwizaniye. Nanjye urabona ko naje niteguye, kubera ko iyo umpamagaye kuriya ukavuga ririya jambo, bitamenya ko ari urugamba. Nta gutinda, reka tujye gufasha umuntu. Nituhagera muraza kubona impamvu duhise twihuta twagiye. Urankurikira? Ndabizi, ngenzi mbora niteguye. Urankurikira, urinjira ahantu ndi bukwereke. Yego. Uyu munsi, wa mugani w'abahungu, tugiye gukubitira ikinyoma ku mbuga ikubuye. Rwose. Ndahari ariko. Urahari, nta kibazo ufite? Tebuka, ndahari. Urahari? Tebuka mu bikorwa, amagambo akaba make. Rute uyu munsi sijya ukomanga, komanga kuri uyu muryango. Ndakomangishaho gakondo. Ntabwo bindeba. Mwa bantu mwe, hano kuri uyu muryango tujeho nta coroshe. Muraho, amakuru? Muragumye wa mugani w'Abarundi? Turagumye. Ko ndeba amaso yabaye? Ni karibu, ni karibu, ni wowe. Bite se? Ni byiza. Amakuru? Karibu ni ukuri, Juni. Muraho, muraho. Turakomeye. Dore nzanye wa mugabo. Injira, ko mbona ufite ubwoba. Ngenda, ntabwo njya ndi aya, ntabwo bajya ndi. Karibu ni ukuri, mubanguke. Mumeze Umugabo mute se? wanjye ndagupfa. Mumeze mute? Mara kuva nimugoroba twakoze ubukwe, mu gutaha, mu kumukoraho atangira araruka, araruka. Ngwino wumve hano ibyo Araruka, barimo. araruka, none reba ukuntu yabaye indembe, ndagupfa. Banza mbere ya byose wibwira abantu, wibwire n'uyu mugabo witwa nde? Nitwa Nataliya. Wimfata, dore umuganga n'uriya. Mane Juni. Ari we wihengekaho Muga. rwose. Muganga we, Juni, nitwa Nataliya. Muga yo, muga wanjye ndagupfa. Yewe, wingoraho. Uriya uri ku ruhande hariya. Ugezaho kamera di ubereke uko bimeze. Yewe, ibyo numvaga kuri telefone ubwo ndabibonye, mubwira uyu mugabo. Ihangane, were kurira, ahubwo mbwira ikibazo gihari. Byagenze. Ikibazo gihari, muga maraye twakoze mariage, turataha, tugeze mu buriri, mu kumukoraho mbona atangiye kuruka, araruka, ngira ngo benda ni ibiryo bibi. None tugejeje aya masaha atararuhuka, kiri kuruka, none ari no kuruka n'amaraso, ahubwo agiye gupfa, agiye gupfa we. By the way, abantu turi kumwe ubu ni saa 8 z'amanywa, ubukwe bwabaye ejo. Bwabaye ejo, burangira saa 3 za nimugoroba. None ubu ngubu dore amasaha yageze, aracyaruka. Juni, urabizi ko naguhamagaye mu ijoro hagati, dore ibyankomeranye. Reba noneho ahageze, ari kuruka amaraso, ibintu byose byamushize mu nda. Hanyuma? Kubera iki utamujyanye kwa muganga? Aya we, byananiranye ukuntu ameze, wamugeza kwa muganga no kugenda byamunaniye. Mana we. Iyi niyo mission nari nkubwiye nkuzanyeho y'ibanga, wa mugani wa ba bandi. Aho kurira uraba ubiretse, kubera ko uyu nguyu ni muganga nyine nkuzaniye, yitwa Rutebuka. Bwira uko byifashe, akwaranje muzanye ntamubwiye aho tuje, mu ibanga rikomeye cyane, nubwo kamera iriho. None ufite amafaranga yo gusuzuma? Mugabo, amafaranga ntabwo ari ikibazo, ntabwo amafaranga ari ikibazo. Nangahe se ahubwo? Nta kibazo, turabiguha, ni ukuri turabiguha, turaguha n'100, ariko umugabo wanjye. Nimara kumenya ikibazo uko kimeze, turi bwumvikane amafaranga yo kumuvura ngamuguha akize. Ariko harimo n'imigereko, ni ibintu bitandukanye, yego. Ubwo uhise wongeraho nyine. Oya, kuriya ko ameze kuriya, imbaraga ngiye gukoresha n'imiti ndi bukoreshe, byo biratwara icyo kintu. Okay, reka tureke kumera nk'aho turimo turakinira ku buzima bw'umuntu, niko nabyita. Ubanze urebe ukuntu ubaranja, nanjye misiyo yanjye iba irangiye. Namanza azana amafaranga yo gusuzuma. Amafaranga niyo Ubwo tuza. Amafaranga arazanwa n'umugore n'umugabo, ko ufite amafaranga? Mana, amafaranga ni umugabo uyafite, andi ari kuri konti, ariko namara kumukiza turayaguha, ni ukuri nta Bo, reka kibazo, turi buyaguhe. Ubwo nabanze atabara umuntu. Abanza atabura ubuzima bw'umugabo wanjye. Nanjye niko mbyumva. None yafashwe sangapi? Yafashwe saa 5 za nimugoroba. Bavuze ko ngo bageze ku buriri ngo nta kintu cya Nta kintu na kimwe cyabaye kugeza ubu, sindanumva uko umugabo abayeho, uko ameze, Mana yanjye. None se kubera iki ubundi ubwo byaje ari uko bageze ku buriri? Urumva We nyine ibi bintu bamutongereye imbere, ari byo bamufatiriyeho, ntabwo ashobora kurongora ngo bishoboke. Kandi Ntabwo yarongora. Kandi urabona ari ku masaha yo kugenda. Rata, ubwo tubwire, uvuze ko ngo ejo aribwo byagenze, igihe twavuganiye ndakizi, ahubwo mugeze wa mugani mu nzu ku buriri byagenze bite? Umva Juni, nabikubwiye byose ibyo nakubwiye kuri telefone. Saa 3 nibwo ubukwe bwarangiye, twinjira mu nzu, bimwe bavuga ngo gukora mukoraho ngirute biranga. Tugeze saa 5 nibwo yatangiye kuruka, ubwo urukumva rero umanza aribwo byari bikomeye. Ariko sobanura neza, wenda ni agahinda k'ibibazo ufite k'umugabo wawe. Muba muri iyi nzu mwenyine? Nimbanamo na murumuna, mushiki wiwe. Wowe ndabizi, kubera agahinda ushobora no kutabimbwira neza, ariko si we ariho, ari hano, ari hagana he? Ese ntabwo mwakabanje mugatabara Reka umuntu? manze ndabara umuntu, ibindi turi bubivuganeho. Niba hari gahunda ureba ukabona ni ibintu. None ari he? Ari he? Niwe ngeneye uwo muntu uri muri uru rugo. Si we uyu nguyu dufungura izuba? Muri aho? Muraho neza. Yego, kora hano. Witwa nde? Nitwa Juri. Jori, usanzwe uba muri uru rugo? Iyi ni homba. Ikibazo ufite ni ikihe? Ukozeho ugahita urira kandi ndanagukubita. Ntacyo. None urukurizwa n'iki? Ntacyo, ntabwo, ni agahinda, ni ibibazo. Uyu mupfana iki ko mbona musa? Umusaza wanjye. Muri make ni wowe wari uri kwarika aba bantu? Yego. Yego. Noneho umuhari ibase? Ye, irahari. Izane, unzanire n'akabido k'amazi. Yego. Kubera iki ubwo mutumye ibasi? Kamanze ndabara ubuzima bw'uyu muntu, ibindi biraza nyuma. Ibase. Kandi mwakomeje kuruka, ariko hariya ku ruhande. Mugabo wadufashije koko, mugabo wadutabaye koko, Mana we, muganga. Murekure wowe, va, ntibongere no kumukoraho, egera n'uruhande. Urinde weho wagize uyu mugabo ungana gutyo, ukamuhangara yari ari mu byishimo by'urugo rwe, yasezeranye, ugashaka kumugira gutya? Urinde? Ndashaka kukumenya urinde. Ndashaka kwivuga byoroheje. Madahumura. Nzanira amazi hano. Hereza aho yandaga ari ugomba kuyasukamo. Uwo madamu we nayisukiremo. Yasukemo uhagaze mu muryango w'iwawe. Yasukuye yegeje ku maguru ye yombi hano hagati hamwe n'ayo maraso ari kuruka. Aho. Uyu muryango niwe yinjiriyemo mukinjira muri uru rugo? Winjiye uri uwa kangahe? Yabanje ninjira ndi uwa kabiri. Winjiye uri uwa kabiri? Yego. Cira muri aya mazi kabiri. Niwe winjiye mbere? Ni chéri wanjye. Nawe winjira bwa kabiri? Yego. Cira muri aya mazi kabiri. Ongera. Vuga aya magambo ngo umugabo wanjye ndamukunda. Umugabo wanjye ndamukunda. Mukeneye ari muzima. Mukeneye ari muzima. Kandi umuntu wakoze ibi. Kandi umuntu wakoze ibi. Nawe ndamukeneye. Kandi nawe ndamukeneye. Nawe bimugereho. Nawe bimugereho. Ndetse bikube gatatu. Bikube gatatu. Okay, egera hirya. Uyu muryango niwe mwinjiriyemo. Yego. Amashyari y'abantu yazabageza kuki? Ko mbona hano muri gupfa ibintu birimo ko mbona muri gupfa ibintu by'amazu by'amasambu ntibimeze bite? Ko mbona hano muri gupfa ibintu by'amazu by'amasambu bimeze bite? Hano ndabona muri gupfa neza. Inzu ni wowe wayubatse? Iyi nzu yakubwiye ko ari wowe wayubatse? Yambwiye ko ari iy'umuryango we. None ko mbona ariyo ndangiriro y'ibi bibazo mbona arimo. Hari umusore ariko wabanjemo nawe muri famille. Oya, ndabona ari ibintu by'amasambu by'imiryango. Ndabona ari byo muri gupfa. Guruka, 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 fata, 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 fata. Fata, ningera utebuka. Ningera utebuka. Narabaciririye ndabahabwa ngo ni umurage nahawe wo gutabara abantu bose bafite ibibazo byarenza kwa muganga by'abadogiteri batashobora. Ningera utebuka. Uyu muntu ndabona hari n'ibintu bitabyana muri iyi nzu yanyu. Muri iki gipangu hano hari ibintu birimo. Ari byo sano y'ibi bintu byagufashe. Ndashaka umbwize ukuri. Iyi nzu warongoreyemo, reka manze nguzure kwanza. Kamanze nguzure. Mwegereye. Garura ubuzima. Garura amahoro. Garuka. Ngwino ubane n'umugore wawe. Waramukunze ejo mwasezeranye. Garuka. Garuka, garura ubuzima, garura ubuzima, garura ubuzima, garura ubuzima. Mbona ari umuntu w'umukecuru urimo wabakoreye ibi bintu mwewe. Ngwino umurebe. Yesu we, Jori, ngwino urebe, ngwino urebe. Murebe, mwitegereze. Dore nguyu ari guhiga ngo mwamwe iyi nzu, ari guhiga urubyiniro. Reba, ni shangazi wanyu, reba, ni Eh, Mukamana. Murebe, Mana yanjye we, Mukamana koko ari kuduhora iki? Yatubabariye, yatubabariye koko. Usi iyo dusaba niba ari n'iyi nzu tukayimuhereza. Garuka wa mugabo we, mbwira impamvu y'ibi bintu. Uyu muntu ndi kubona ko izina muntu. Garuka, nakugaruye. Garuka, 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 vayo. Wahuye na Rutebuka, vayo mu bikorwa, ariko amagambo akaba make. Njya ngira amagambo make. Ndakubaza, sobanura neza. Uyu mukecuru urimo kureba hano, egera hano neza, reba, uri kumubona? Uyu uramuzi? Mupfeke wamuhemukiye iki? Ntacyo. Waramwambuye? Oya. None kari kuburana inzu, kari kuburana iby'amasambu? Inzu na mukuru wanjye wayibagamo, amaze gupfa barayimpereza umuryango. None kari kuyiburana, we afitanye isano na yihe n'iyi? Ntayishaka twayimuha. Ayishaka wayimuha? Mm. Kuko isi wayijemo atari iyawe. Garuka, garuka, ndagukeneye. Garuka, ndagukeneye. Iyi nzu ni iyawe cyangwa ntabwo ari iyawe? Niyo umuryango wampaye. None kuki wabibwiye umugore wawe? Oya, ntabyo yari azi. Reka ngufashe ukire, ariko ibi bibazo bikemuke. Aha muri iyi nzu rero harahumanye, muri iki gipangu ndabona hari ahantu hahumanye. Reka ndebe ahantu baba baragufatiriye muri iki gipangu. Icyerekezo Ehe. Ngurikira, ngurikire mbereke. Ngurikira ngwereke ahantu ho mufasha. Haguruka. Haguruka kuko narangije kukutsekura. Kuki mukora ibintu? Ngurikira. Ngurikira nawe mugore we. Kuki ubundi ndimugira abantu bakuru babagira inama? Ntabwo twari dufite. Kuko isi mwagiye gukora ibi bintu mukajya mu rugo, muzi ko ari urugo rushya, mukarujyamo mutatubajije? Ntabwo twamenye, ntabwo twari tuzi ko ibi byaba. Ibi ntabwo bikibaho ko abantu bishora ngo bapfe kujya mu nzu bonyine batatubajije. Baratubwira tukabanza kuyeza, kuko ibi ni ibyahozeho kuva na kera. Ubwo bwana bwanyu mujye mubugabanya. Nda mu nzu ukipfa gutaha inzu gutya ngo ni uko mwasezeranye, mwikanze amafaranga cyangwa mwikanze ibyo murimo, ntabwo bikibaho. None siko mwinjiyemo kandi hano hakaba hahumanye. Ubu iyo mutagira umuvandimwe ngo mumuhamagare andabaze angure mu byo nari ndimo, ngifite abantu benshi ndimo gukorera, ariko reba ndigomwe nahageze. Reka ngufashe. Uwo ndambaraga uragira, ariko mugendane mwembe, mugende mungurikire, mungurikire. Uri he? Uri hagana he? Aho wafatiriye umuryango ni he? Aho wawufatiriye ni he? Ko mbwirwa ko ari muri ibi bisheke, Aho wafatiriye umuryango ni hagana he? Rekura uyu musore, ubundi uri kumuhora iki? Kushaje, uri kumuziza amasambu, mu bigenze gute? Iyi nzu ubundi uri kuyimwaka ngo uzaza uyibemo? None ko ushaka gupfakaza uyu mwana ungana gutya w'umukobwa waje mu muryango wanyu, urinde? Uri gushaka iki muri uru nzu? Ndavuze kabiri, gatatu, rekura, rekura. Niba murekure, gira vuba vuba. Niba utari kwingiye kukwica ningera utebuka. Uri he? Kamanze ngwaka ibyo wakoresheje kwanza. Ndagasuka mugira muri uru rugo, wowe usanzwe nda n'akantu wabona ko gucukura. Akantu wabona. Ihute, gira vuba, ndagutegetse, rekura wa mwanzi we. Mukecuru ungana nawe, umuntu ukuze ngawe, uri kurinda wangiza umuryango gutya, bimeze gute? Kubera iki? Uyu ndaza kugira akamaro ejo, ndagukubita. Uri gutaka iki? Uri kwinyogombora muri iki? Ndagukubita, murekure. Egera hano, tambuka hariya, kuraho rino buye, kuraho ayo mabuye yose, yakureho neza, gira vuba vuba. Kuki mutaha amazu mutatubwiye, mugapfa kugenda mugakora ibyo mwiboneye? Kuki mukora ibintu mutatubwiye? Nta muntu ugikora ibintu atatubwiye, haba gucuruza, kuko amashyari yabaye menshi, yabaye menshi ku isi yose, si Buraya saha hose, muri Afurika uburyarya burahari. Tabura, tabura neza, gira vuba vuba. Ufite ubwoba bw'iki? Gira neza, gira neza. Uri kureba reka nguhe umuti, umanza ugifateho. Egera hano wa mugabo we, ko n'ubundi ni wowe bari bashaka. Zana ikiganza cyawe, birambura ibiganza neza cyo ugiye gukoresha. Kano kamera wakameze. Nguhaye ububasha n'uburenganzira, ninjye muganga Rutebuka. Fata buriya bipfunyika bya biriya bintu bagufatiriyemo, bifate, naguhaye uburenganzira. Kuramo neza, curuka guke. Uri gutinya iki ko ndi muganga Rutebuka? Fata, dore ibyo byose nibyo bagufatiriyemo. Zana hano tugende, ngurikira tugende. Kuki mukora ibintu mutagenda mutatugishije? Nawe Banguka, nkurikira. Ndabona ari ihembe. Bimene hano, unama, mena neza. Humura, witinya, narangije kukugangahura, ninjye muganga Rutebuka. Yubike hano urishinge. Uko yarishinze niko nawe ndarimushinga. Ibi ni ibiki yagufatiriyemo? Kubona ko harimo amarozi y'ubwoko butandukanye. Okay, urumva umeze ute? Hagarara, kuko njye muganga Rutebuka narangije kubikora. Hagarara. Nk'uko bindi kumva ntagaruye ubuzima. Wagaruye ubuzima? Yego. Ubu wagaruye ubuzima? Yego. Kumva meze. Wowe urumva umeze ute? Mva nishimye, ariko birandwe. Ntabwo numvaga ko umuntu wo mu muryango yadukorera ibintu nk'ibi. Ukuntu ejo ari we wari ushyushye mu bintu byacu, ntabwo numvaga ko ari we wakora ibi bintu. Mugabo, urakoze cyane. Narababwiye, haba imiryango, haba abandi, nta miryango ikizerana kuri uru rwego. Nibo bari kugirana nabi, nibo bari kumarana, nibo bari kunyagana, nibo bari kwifuza ko abandi batabaho. Ubwo urabona aho bari bakomejeje. Ubu iyo ndinda gatoya, ubwo bive birangiye, umutima wari ugiye gutega umutima. Urakoze cyane. Ibi rero ntabwo buvurwa no kwa muganga, no muri CHUK n'ahandi mu bitaro bikuru no hanze, n'abo bajyana mu Buhindi, ntacyo bino byabamarira, ntacyo Ubuhindi bwamarira aba bantu. Kerekana twe dufite imbaraga zo guhangara abarozi bene aba bantu. Kandi noneho by'umwihariko njye muganga Rutebuka narabahagurukiye ku isi yose. Yego, wakoze kundabaza. Biciyemo se byibuze ubu ngubu ni amahoro? Byaciyemo, singuwo ntabwo ari bwongere, narangije. Yego. Dusanze Iyo namaze kwaka apfa. umurozi imbaraga nazimwatse, iyo namaze kumwaka izi mbaraga, ngazimwaka aho yafatiye, kandi ngamushyika kuri abo babonye ibyo namukoreye, ngamutwika kuriya, ngamukogota, nta bundi bushobozi aba agifite. Mu bintu nagerageje kumva, numvise ko harimo akantu ngo k'imitungo. Muri iyi minsi imitungo ni hatari, abantu Imitungo 95 hafi mu bibazo ndimo kujya gutabara hirya no hino ni imitungo. Agafaranga. Amazu, agafaranga, yego. Agafaranga karavuza ubuhuha rwose. Ni Umuntu arifata akarara adasinziriye kubera inoti. Ni ibibazo kubera ko n'abantu bamaze no kumvana benshi. Bamwe basigaye bananyitotombera ngo ntabwo mbafasha, kandi reba n'ibimba ndimo. Hanyuma tujye ku kijyanye no kuvuga ngo uyu muryango tubonye nyine bagaragaje uko bimeze, ariko se kugira ngo wenda urugo rwabo ruze kuba ruri safe cyangwa se bafite amahoro, bameze neza cyane, ubwo ni igiki ugiye kubafasha wenda? Ndabatsirika, ndanabakingira hariya ku buryo nta wundi muntu wakongera gutambuka, ariko birasaba ko baramba amafaranga, kuko imiti mba Amafaranga nayiguze. karakenewe. Yego. Abantu bareba rongoranye. None iyi miti nge mba ngeneye amafaranga kugira ngo njye kuzana n'indi miti irenze iyo bara. Hanyuma ubwo abantu, ubwo turaza kubemerera igice cya kabiri cy'iyi famille. Abantu bajya banyinubira ngo nshobora kugaragaza ibintu nk'ibi, ariko nyuma singaragaze ko wa muryango ubanye neza. Uremera ko wenda, cyangwa se n'abano bantu batwemerera ko twazagaragaza nk'igice cya kabiri cy'umuryango wabo wenda bameze neza? Kuko abantu bajya bambwira bati: "Se ha hantu wasuye gutya, cyangwa se gahunda mwakoze na Rutebuka bigeze he?" Ubu kugira ngo abantu baze kwizera ko ibya hano byaciyemo, ni uko bazabona video ya kabiri igaragaza uburyo bano bantu babayeho. Nibashaka bazakore n'iya gatatu babyaye, kuko buriya byose ndabikorera hamwe, kandi urabona ko bari babizinzemo bino. Ubwo se babaye batabyara? Kandi ndi kukubwira, reba ahantu ibi by'umutuku ni ibigaragaza ko batagomba kubyara, ariko ibi byose ndabikora. Okay. Hanyuma ubwo ngubwo abantu tubizeze ko tuzabereka igice cya kabiri cya bano bantu bameze neza, baryoshye, barakize, ibintu ari amahoro. Ngenda Kuko uyu mugore yatubwiye ko ngo ijoro ryashize ngo nta n'ikintu cyaciyemo, nawe uti ntiyashoboraga kurongora. Ntabwo yabishobora gusa, bino bintu byaba biri muri wowe, warongora gute? Ubu arashobora kurongora uyu munsi? Arabikora neza. Mada. Ararongora neza, nta kibazo. Mada aravuze ngo araza kukurongora neza. Ariko nanjye murayampada, ntabwo muri buyahe Rutebuka wenyine, kuko nanjye ibintu byamakurukije rwose bikaba wenda bigiye ku murongo, nanjye rwose murareba ukuntu mungiye. Ushidikanya ko atari bukurongore? Nyine namurongora nanjye ubwo arambwira. Bahe rugari si babikore hariya kugira ngo umenye ko ibyo ngoze ari byo, binjire mu cyumba babikore. Se washyiraho abantu kuri kamera barimo barongora niko? Uzi ko numva mutari kwizera. Humura, barakurongora. Oya Juni, ibyo byonyine, ibyo tubonye, ukuntu yari ameze, ukuntu yandaje ijoro ameze, ntago kurongora ari byo biraba ari ikibazo kurusha uko yari ameze. Ni ukuri kuba Nabyo ukuntu yabaye urabikeneye nyine. muzima, ndabyizeye ko biri Kugira ngo bukunde. akurongore nibwo biri bugaragare ko agatege kagarutse. Biri bukunde, urabyumva nyine. Umugabo uramurongora? Yego, neza cyane rwose. Ko ijwi ridasohoka se uramurongora ute? Neza cyane. Uyu mugabo ko ijwi ryagiye, ubu aramurongora ate ko? Kumudunangira mu kanya. Okay. Hanyuma ubwo murizeza abantu ko twazagaragaza nka video yanyu, twabasura nyuma yaho, tugaragaza wenda byaraciyemo, ibintu bimeze fresh? Nta kibazo. Nta kibazo. Tujya kuri muganga Rutebuka. Mushiki wawe ndabona yaryohewe noneho, mu kanya yari arimo atitira mbibona. Wishimye ute kubona musaza wawe yongeye avuze ko ngo n'akanyabugabo ngo ubu nta kibazo? Murakoze rwose, ntabwo nari nzi ko wenda yakongera akagarura imbaraga, nkurikije ukuntu mu gitondo yari ameze. Ubu ni ukubavira mu rugo rero bakabona uko barongorana, noneho kabaraga kagarutse. Nta kibazo, kubera ko ari muzima ndagenda. Okay, so twageze kuri muganga rero Rutebuka. Ibibazo ni byinshi kuri iyi si, hari ababa bafite ibibazo bigiye bitandukanye, hari n'abajya banyandikira jyewe inshuro nyinshi. Uburyo umuntu ashobora kukubonamo atanyuzeho, kuko njye ntabwo njye ngukorera, njyewe wapi, atanyuzeho, uretse gukorera Abanyarwanda, umuntu akakwitabaza ukaba wavuga uti ngiye rwose kumufasha kino kintu, ni gute ubundi bashobora kukubona mu buryo bwihuse? Bongeye kumbona biroroshye kandi abenshi bamaze kumenya. Wambonera mbo ngemura ibibazo byinshi, uretse ko muri iyi minsi bitewe n'abantu benshi. Yego, urabona nguko wambamagaye, harabona ari ngiye gutabara, ubu bari kunyitotombera ngo muganga Rutebuka yatubeshye, kandi njye sinjya mbeshya. Yego, ndahari rero rwose. Abantu bose bafite ibibazo bijyanye n'amarozi, bijyanye n'amashitani, bijyanye n'amadayimoni, ibijyanye n'aya mahembe ngibi, bijyanye n'ibitegano mu nzu, ndahari rwose pe. Ibijyanye no kubura urubyaro, ngora ibintu byinshi. Yego, fasha abacuruzi, fasha abari muri beti, fasha abantu benshi bafite ibibazo. Ubu ngiye gukora ipari, nkorere gahunda. Uretse n'abari we, ufasha abantu benshi. Gukora ipari ukabona urahombye rwose, abantu mukora amapari. Oya, baba babikoze nabi. Yego, banyegera imbere ku buryo babikora. Yego. So udusoza ubwo uri yaranje kuri nimero ya Rutebuka, afite nimero ebyiri nazo muri kureba ku kiganiro. Rutebuka, wakoze cyane. Umva, aho uzambamagara nahamagariwe gutabara Abanyarwanda n'isi yose, Afurika ndetse n'ibihugu by'i Burayi, hose ndahari. Asante sana.